ntushobora kuzatambuka muri ibintu, ntushobora kuzaga nidusubira mu nsengero, ntushobora kuzagaruka uko wari uri nutabika ijambo ry'Imana. Hari ibyo wari ufite, ugomba gushaka n'irindi, kuko ibyo twariye kugeza mu kwa gatatu byakoze kugeza mu kwa gatatu, ntabwo bizakora mu kwa munani. Hari imbaraga za 2019 Imana yaduhaye zakoze 2019. 2020 murabona ko 2020 wabaye umwaka utoroshye, ukeneye izindi imbaraga zo mu mwuka kugira ngo naga na 2020 ntabwo Imana izaduhereza imbaraga za 2020 ngo tuzazikoreshe 2020. No, 2020 igomba gushaka izaho nazo zizagutunga muri 2020 zijyanye n'ibihe byaho. Nose twari tuzi ko 2020 tutazaterana, mwaratunguwe. Twaratunguwe, twari tubizi. Abantu benshi bari bazi ko umwaka w'ibisubizo, abarongora tukarongora muri 2020 umwaka w'amateka, abagura amamodoka umwaka w'amateka. Ariko twisanze tugeze mu gihe twisanze twinjiye mu mwaka tutari twiteguye twese. Ariko iyo bihindutse rero mu mwuka natwe gushaka izindi ngamba zo kubana n'Imana, nta kindi nakibabwiye, ni ukuba hafi ya twakiriye umukozi w'Imana imbere yacu, tugiriwe umugisha wo kumugira. Mbere yuko atubwira reka abanze adushyira imbere y'Imana, asengere umwanya tugiye kumara kugira ngo ibyo tugiye gukora dukore uko imbaraga zacu zingana, ariko Imana ikora ibirenzeho kugira ngo bifashe abantu. Hanyuma dutangire. Karibu. Murakoze. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Imana ishobora byose, turagushimiye mu izina rya Yesu. Tugushimiye ko waduhaye agakiza ku buntu, tugushimiye ko watugabiye umurimo tutari dukwiriye. Mana nuhabwe icyubahiro. Ushimiye kubw'uyu mwanya turi muri uyu mwanya kugira ngo tuze kuganira ku ijambo ryawe n'izindi gahunda zose turi bukore. Turakwifuza ngo ubane natwe, utugirire neza, ntaba ari twe ahubwo wowe uhabwe icyubahiro. Uyu mwanya wose turi kumwe n'abatwumva, turifuza ko uhembura ubugingo bwacu, ukiza imitima yacu, kandi ukagirira neza ubugingo bwacu. Urakoze ko uduha umugisha, kandi urakoze kudushyigikira. Tubisabye Imana mu izina rya Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Ikaze mwese wowe ufunga iki kiganiro, ndagushimiye cyane. Imana iguhe umugisha. Ndakwizeza kuryoherwa kandi no kunguka bimwe ujye wibaza n'ibindi byose ujye ushidikanyaho mu ijambo ry'Imana. Urebe iki kiganiro kirangize, biraza kugufasha gusobanukirwa neza mu buryo bwimbitse. Mwari mutugaye ikaze. Murakoze cyane. Reka duha amahirwe umuntu ukubonye bwa mbere kuri Sinai TV, no bwa mbere tukwakiriye. Hanyuma duha amahirwe umuntu ukubonye, harashobora akubonye ariko arasanzwe akuzi, ariko hari n'undi ushobora kuvuga atari kuyu muntu niwe cyangwa si we, wenda yarigeze nko kubona hano. Tumuha amahirwe asobanukirwa umukozi Imana tugiye kuganira nawe. Murakoze. Ni ubwa mbere umanitse kuri Sinai TV. Amazina yanjye nitwa Nzaramba Jean Paul. Yari amaze kubivuga ko ndi mwarimu cyangwa umuvugabutumwa, mba muri paruwasi ya Nyarugenge. Hanyuma ndubatse, ndi umugabo, umudamu umwe n'abana bane. Mfite abahungu babiri, mfite abakobwa babiri. Ndumva ari ibyo. Umuvugabutumwa, Imana ibahe umugisha. Mwarimu, turaza gukoresha mwarimu, ngira ngo abadukurikiye hari igihe bajya bumva dukoresha pasteur, dukoresha bishop, dukoresha apotre bitewe n'umurimo Imana yahaye buri muntu wese. Uyu munsi turakoresha mwarimu. Hayo mwarimu, tukiri aho ngaho, ujya wibuka umunsi wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza. Uwo munsi ujya wibuka, iyo wibutse ukurura gute? Hari muri 1998 nari nagiye mu mubatizo wa mushiki wanjye. Hanyuma nari maze iminsi ariko ndi kumva ijambo ry'Imana, ariko ntarafata icyemezo ku ishuri. Hari 1997, ariko umunsi wo gufata icyemezo ni 1998. Numvaga ijambo ry'Imana n'abavugabutumwa b'icyo gihe bari beza cyane, batwigisha neza. Ariko 1998 mu kwezi kwa gatandatu nafata icyemezo cyo kwemera Yesu ko ayobora ubuzima bwanjye n'ubugingo bwanjye. Muri uwo mwaka nyine mu kwa 12 nibwo nahise mbatizwa no mu mazi menshi. Urumva ni naho ukomeje kubatizwa mu mazi menshi. Nijoro buracya ujya kubatizwa. Yego. Waryamye gute? Ntabwo ijoro ryose naryamye. Yego, urakoze. Ntabwo naryamye. N'andi majoro akurikiyeho, kuko byari ibintu bimeze nk'ubuzima bushyashya ndimo ndakira buri munsi ku munsi. Iryo joro sinaryamye, nijoro n'umunsi ukurikiyeho nyuma yo kubatizwa. Wumva gufitiye icyamatsiko ku munsi wo kubatizwa? nari mfite amatsiko mu mazi biragenda biti. Yego. Nicyo cyambayeho kubera ko urumva nari sanzwe nzi no koga kugera kuri hafi ya Tanganyika, ariko numvaga mfite amatsiko y'ikintu kiri buze kuza kuba. Numvaga gusa
hari ibindi bintu ndi bwakira, ariko nakiriye ubuzima bwiza nari sanzwe mfite, cyane ko mbere yaho gatoya nyine nabaye umupagani. Nakirijwe ndi muto mfite imyaka 18 ariko no umupagani nyine. Nari umupagani ariko urumva nyine nakiriye ubundi buzima. Amen. Hari ubuzima umuntu utakijijwe ahoramo ubwoba. Icyo ni ikintu gikomeye. Nagiraga ubwoba kera, ariko maze gukizwa ubwoba bwarashize. Kandi ndi gutekereza ko umuntu ufite ubwoba hari ibintu byinshi atageraho. Kubera ko afite ubwoba hari ibintu byinshi atageraho, ariko ikintu gikomeye Yesu yankoreye yamaze ubwoba mu mutima wanjye. Birumvikana nari narakiriyeho n'iteka, ariko muri Kristo Yesu nabonye ubugingo, ariko mu kintu gikomeye nibuka nagiraga. Umva nakirijwe ndi umwana ntarashayisha cyane mu byaha. Yego, nari narajya mu byaha byinshi cyane, ariko nagiraga ubwoba ndabyibuka. Hamwe rwabwo ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu yamaze n'ubwoba. Ni ibintu rero bikomeye. Nabonye ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu, ariko yamaze n'ubwoba. Nicyo kintu numva nagiraga cyane, navuga se bizagenda bitenza abaho gute, bizagenda bite. Sinjya mbigira na n'uyu munsi kuva nanashatse n'ubuzima bukomeze, sinjya ngira ahantu havukiye ko kujya kutubyita ngo ni wasiwasi, ariko sinjya ngira wasiwasi habe na gato. Numva ko byose muri Yesu biriyo. Nicyo kintu naratira umuntu utarakira. Numva ko abantu mu Rwanda hari ibintu dufite wenda andi mahanga adafite, cyangwa se hari ibindi amahanga afite u Rwanda rudafite. Ariko nakubwira ko iwanyu hari ibyo mufite, nawe ubwawe hari ibyo ufite, ariko hari ibindi udafite biba muri Yesu. Muri Yesu rero hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo dufite byose kuko dufite Yesu. Ibyiza byose muri Yesu birimo, ariko nanone kandi iwanyu nta byiza byose bibayo. Na Amerika byose ntibigira, n'Uburayi byose ntubigira, ariko muri Yesu byiza byose biriyo. Bango iryo jambo byose. Yego, muri byiza byose muri Yesu biriyo. Bizafata ikindi gihe, ariko byafata ikindi gihe, ariko byose muri Yesu biriyo. Amina. Hanyuma muri ako gakiza duhereye aho ngaho umaze kukakira wararyohewe, wumva biraryoshye, wumva bimeze neza. Ari nayo mpamvu bivuga ushize amanga ubwira umuntu uti nyaboneka banguka urimo uracikwa n'ibintu byinshi. Ariko muri aka gakiza tujya duhuriramo n'intambara rimwe na rimwe zigoye ku buryo iyo udakomeye ushobora gusubira inyuma. Ni irihe banga urubyiruko rw'ubakunda gukoresha ijambo ngo dukoryo na yahe mayeri nibabaho ushobora gukoresha ku buryo no muri icyo gihe cy'intambara ushobora gukomera muri ka gakiza muri wa Yesu wakiriye, ntumurekure, umurekujwe n'ibibaho ugakomera ukamukomeza? Turajyanisha na Bibiliya. Nta rindi banga rikomeye. Ndi gutekereza ko turata twinjira n'ubundi dukomeza n'ubundi n'ikiganiro ubwo twagiye. Ndi gutekereza ko twanagiye. Nta handi hantu umuntu ashobora gukomerera ni mu ijambo ry'Imana. Kubera ko na Yesu yarabivuze. Yabivuze muri Matayo. Yabivuze muri Matayo 7:24 kugeza kuri 28. Yaravuze ngo umuntu naguma muri njyewe. No. Yaravuze ngo umuntu nakomeza ijambo ryanjye. Iryo narivuze riri muri Yohana 15. Ariko iryo Yesu niryo yavuze nk'ibanga yaribwiraga abigishwa be. Arababwira ngo nk'ibanga rikomeye mwagombye kuvuga no kugumana ijambo ryanjye muri mwebwe. Yatanze urugero, aravuga ngo muzaba muzi nk'abanyabwenge bubatse inzu ku rutare, imvura nigwa imivu igatemba. Nibyo waruvuze rero, kugira ngo umuntu akomere muri bya bibazo byose ashobora kugeramo, mu bunyerere, mu biki. Imvura yaguye, umuyaga wakubise, umuyaga yavugaga iki? Umuyaga yavugaga ibibazo byose bishobora kuza, cyangwa se ibintu bitandukanye bishobora kukuza. Kubera ko turi mu isi kandi ntibishobora kureka kuza. Ariko ibanga rikomeye wenda si n'amayeri yakoresha, kuko amayeri ubundi abarokore ntabwo bakoresha amayeri. Yakoresha amayeri, akoresha abadayimoni. Ariko twe ntabwo dukoresha amayeri, twe dukoresha ubwenge. Twe dukoresha ubwenge bw'Imana. Ariko ibanga ririmo kugira ngo umuntu ubuzima bwose ahora budomina. Ni ibintu abantu benshi badatunze, ni ijambo ry'Imana, kuko n'icyo Imana yaduhaye tugumamo, nibyo biryo by'abizera. Nibyo biryo by'abizera. Utabiriye rero isereri yakwicira mu rugendo, kuko no mu buzima busanzwe iyo umuntu atariye isereri yamwica, akikubita hasi. N'ijambo ry'Imana iyo utarirya wikubita hasi umunsi ku munsi. Nibwo buzima rero ubona abantu baba mu rusengero inshuro nyinshi badafatisha neza. Hari ukuntu umuntu afatisha idini ariko atarafatisha ijambo ry'Imana. Muri Yesu rero ni ijambo ry'Imana rituma ubuzima bukunda muri Yesu.
mwari hari umuntu ushobora kubyumva akumva ni ibintu bifite teori gusa, ibintu bidafatika ushobora gufata, kandi ibisubiza umuntu inyuma mu gakiza byo rimwe na rimwe aba ari ibintu bigaragara by'ubuzima busanzwe bwa buri munsi. Napfushije, ubukene bwaje, bamvuze, bambeshyeye n'izindi ntambara zitandukanye, kuzigereranya n'ibyo turi kuvuga yumva byo biri mu mwuka cyane, biri mu kirere, akumva ni ibintu bidahura. Wamufasha gute umuntu uri gutekereza? Reka tubanze dusome icyanditswe. Reka dusome icyanditswe cy'Abaroma, dusoma Abaroma 8:35 kugira ngo tuze kwifasha ibyo bibazo umbajije, tuze kukijyamo neza, ariko twifashishe cyane iri jambo riri mu Baroma 8:35. Abaroma 8:35 kugira ngo ibibazo byose dufite tuze kuza kubyumva neza. Abaroma 8:35 haravuze ngo ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba cyangwa n'ibyago cyangwa n'ukurenganywa cyangwa n'inzara cyangwa n'ukwambara ubusa cyangwa n'ukuba mu kaga cyangwa n'inkota n'ibyo. Hanyuma twari tuvuze ngo kugira ngo abantu bumve uburyo bitaba ibintu wenda byo muri teori cyangwa ibintu biri mu mwuka hejuru, ku buryo yumva bisa n'ibimurenze ntabikurure neza. Reka nkubwire ikintu gikomeye abantu benshi tutajya twemeranya nko kimwe. Ubuzima bwo kuba umukristo mwiza ntabwo bwashoboka Yesu atari mu buzima bw'umuntu. Icyo kintu cya mbere wenda mbanze mibwire abantu baduteze amatwi turi kumwe. Nushaka kuvuga ngo ndashaka kuba mwiza, ndashaka gukizwa neza ibihe bikomeye n'ibyoroheje, ntabwo byakunda muri iyi si Yesu atari mu buzima bwawe, ntabwo byakunda. Niyo mpamvu tuvuga ngo bwa mbere urabaza ugakingura umutima ukamwakira, nyuma akemera kugendana nawe muri urwo rugendo. Iyo rero wemeye kugendana nawe muri urwo rugendo, nibwo rero n'ibije byose bifatika, biri muri pratique bifatika, nawe agufasha mu buryo bufatika. Ingero zirari z'abantu bagiye baca muri ibyo bifatika ariko bakabishobora. Ariko twifashishije iki cyanditswe dusomye, Pawulo abwiye Abaroma, hamwe n'urukundo rwa Kristo twakiriye, Yesu wundi twatangiye, hamwe n'urukundo rwa Kristo twatangiye rwamuvanye mu ijuru, rwari rwinshi. Siko Yohana 3:16 yavuze, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana. Ni urukundo rukomeye rero rwamuvanye mu ijuru, yasize ibintu bikomeye, yasize icyubahiro gikomeye. Hari umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo igitaramo cyari gishyushye mu ijuru ngo aragisiga. No muririmbyi ndatekereza ko ari umudventiste wayiririmbye iyo ndirimbo, ariko yarari mu bwiza bukomeye kuva mu ijuru. Ntabwo twe turagerayo, ariko uko Bibiliya ihavuga, ntiwavayo ngo uje gucungura Dominique, ngo uje gucungura ngo Jean Paul, uje gucungura wowe. Uze mu isi Yesu yajemo, isi natwe turimo tunayireba uyu munsi, irimo iranaturambira ukuntu, ariko akaza muri iyo si aje kugushaka wowe. Urwo rukundo rwayumuteye, urwo rukundo ni rwa aha Dominique, urwo rukundo ni rwa mangewe, urwo rukundo ni rwa wowe ubishaka. Hanyuma ingorane zose n'intambara zose ukaba uri ku rwego rwaho ushobora kwemera kuzicamo no kuzihanganira kugira ngo udatandukana n'urukundo rwe. Mpamvu bavuze ngo niki cyadutandukanye. Ubwo Paulo yarabishikiriye, arimo arababwira ngo mwabaroma, hamwe ngewe n'ibyo numva ngewe nzi, ibyo numva mfite ngewe ko numva nimeze, mwebwe mumva mumeze muti, niki cyabatandukanya n'urwo rukundo? Niki rero? Fata ibi bihe rero uko wenda sinzi niba ndimo gusubiza ukuntu wambajije, ariko ucyumve neza. Pratiquement ntibyakunda Yesu atari mu buzima bwawe. Ntabwo byakunda ngo ubyumve neza, ntiwabyumva, nta n'ikintu na kimwe ushobora kwihanganira urukundo rwa Yesu rutaraba muri wowe. Arimo mavuze ngo urukundo rwa Yesu rwamaze kuza muri wowe, niki kizaza nyuma y'urwo rukundo ngo kigutandukanye nawe. Iyo rero warumize, iyo rwakiriye, nta na kimwe turaza kubijyamo wenda nyuma utange n'ingero, ariko ntabwo biri mu mwuka cyane kugira ngo abwege mudukurikiye mu byumve. Ntabwo biri mu mwuka wa cyane, wakijijwe arabyumva, ariko utarakizwa ntabwo yabyumva. Niba Yesu yaragufashe, icyo umaze kumukuraho urakizi, n'icyo yagukoreye urakizi. Ibyo rero bigutera imbaraga zo kumukunda, bigutera kumukunda nawe, ku buryo nta kintu na kimwe kibe gito cyangwa kinini cyatuma umurekura. Nicyo mwari gukizwa, icyo twita gukizwa cyangwa kwakira Yesu Kristo,
no kujya mu rusengero cyangwa mu kiliziya cyangwa mu materaniro ayo ari yo yose buri munsi ukayubahiriza biratandukanira he uhera aho ngaho kuba wajya witabira gahunda z'itorero ryawe iryo ari ryo ryose no kwitwa ngo wakijijwe birahuye cyangwa se biratandukanye? Biratandukanye, urumva biratandukanye cyane. Guterana no gukizwa biratandukanye. Umuntu ashobora gukizwa kubera ko n'ubundi yakuriye mu idini iwabo basengeramo. Papa na mama par exemple basengera muri ADP cyangwa mu yindi church yawe. Papa rero na mama baragutwara buri munsi, kandi kugutwara tibaguha agakiza, kuko papa na mama ne batanga agakiza. Agakiza gatangwa na Yesu. Biratandukanye na cyane. Uretse no guterana no kuba no mu mirimo ahubwo yitorero bitandukanye no gukizwa. No guhabwa impano ahubwo izi ngizi zigaragara bitandukanye n'agakiza. Agakiza ntukumva igihe wagiriye mu rusengero, ni cya kindi watangiriyeho. Agakiza ukumva igihe hari ikintu Yesu akoze muri wowe, ube muto ube mukuru, igihe Yesu akoze ikintu gidasanzwe muri wowe urabyumva. Ni vuga ngo yagikora utagiye no mu rusengero. Oya, nose Zakayo cyamubayeho ahita aravuga ngo nari narambuye abantu, none ndabasubije. Nari nararenganije abakene, ibyabo ndabibasubije. Ni ikintu gikomeye kibaye mu buzima bwe, icyo bita guhabwa ihishurirwa risha cyangwa se guhabwa agakiza. Ni ikintu kibaye. Yesu yabyise umunezero. Biri muri Matayo 14:43. Ni umugabo ngo wagiye mu murima ngo abonayo zahabu. Ngo abonyeyo zahabu ngo umunezero umutera kugurisha ibyo yaratunze kugira ngo agure umurimo. Agakiza kadutera umunezero wo kurekura idini, kurekura ibintu byose dufite mu buzima bidahesha Imana icyubahiro, kubera icyo bita umunezero w'iki w'agakiza. Umuntu arashobora kuririmba ariko atarakira icyo bita umunezero w'agakiza. Icyo bita umunezero w'agakiza, umuntu ashobora kuba ari mu mirimo y'itorero muri make rero ngusubize, guterana, gukora mu rusengero no gukizwa ni ibintu bibiri bitandukanye. Biratandukanye cyane kandi abantu banyumve, biratandukanye cyane, kuko umuntu ashobora kumara imyaka 20 mu rusengero atarumva umunezero w'agakiza, atarakizwa. Umuntu ashobora kuyobora korari atarakizwa. Ibi mu byumve aho rero biza kuza kugaragarira, kugira ngo wumve agakiza ukabona muri ibi mbabwiye, ubona agakiza mu bibazo. Circonstances zose mu Kristo acamo cyangwa se situations zose mu Kristo yacamo nizo zigaragaza ko yakijijwe cyangwa ataragize gutera atakijijwe. Mu bihe bya buri munsi ducamo niho ubonera agakiza. Si amagambo, agakizwa n'ubuzima. Agakiza si ukuririmba, agakiza ni uburyo tubaho, kandi nta na rimwe uzaba mu isi utari mu bibazo. Ibyo bibazo rero ucamo ishuri, mu bucuruzi, wagiye mu ndege, wagarutse kwa kundi mu ntambara, mu rugo mugabo arakuvuze cyangwa aragukubise cyangwa umugore aragusuzuguye. Utwo tuntu twose nitwo tugaragaza ngo umuntu ninde. Jean Paul ninde? Jean Paul so kuba umuntu w'Imana, so kuba mwarimu. Kuba umuntu w'Imana no kuba warakiriye umunezero w'agakiza, guhura na Yesu vis-a-vis, akagira ikintu agukorera, mvuga ngo agagushiramo icyo bita inyama y'urukundo rwa Kristo muri wowe. Biratandukanye. Biratwerekeza n'ubundi kuri yansanga ya matsiko niyo ndi kuganaho, ndi gushaka kuganaho. Umunezero w'agakiza urawakiriye, ubwo uraza kwifashisha nawe urugero rwawe nk'umuntu wawakiriye ukawumva neza. Mwarimu, uyu munezero w'agakiza turawutandukanya dute na wa munezero w'umuntu umaze kubaka inzu akava mu bukode, wa munezero w'umuntu wari usanzwe agenda n'amaguru aguze imodoka, wa muntu wari umaze imyaka 10 atarabona urubyaro, Imana imuhaye urubyaro. Uwo munezero turawutandukanya gute na wa munezero w'agakiza, kugira ngo umuntu ataza kubyitiranya yumva umunezero w'uko Imana hari umugisha imuhaye akawitiranya na wa munezero twe turi kuvuga w'agakiza. Biratandukanye. Umunezero w'ibintu, umunezero uzabona ibintu ntujye uhagarara, uhora wifuza. Ariko umunezero w'agakiza utanga kunyurwa. Ushobora kuva mu bukode wakubaka inzu isanzwe ya kadastre, hanyuma ukumva hari ikindi gihe kubwiye ngo ariko nta etage nuragira gute, nurayibona. Umunezero w'ibintu rero ntabwo utanga kunyurwa, urasanzwe nyine. Ariko umunezero w'agakiza ni ubutunzi
ugeramo ukumva warakize, ariko umunezero wundi usanzwe nta na rimwe wumva ko wakize. n'abagabo batubwira ko bakize ba mbere ku isi bahora bashakisha amafaranga menshi, kandi hari igihe ubona amafaranga n'ubundi ari menshi cyane atanakoze yamara n'imyaka 200 n'ubundi atarakena, yakomeza akarya yo yabonye, ariko aracyakomeza agakora kubera ko aracyari umukene. Nubwo tumwita mukire, ariko aracyari umukene kubera ko ni umunezero nyine w'ibintu, ariko aracyari umukene. Ariko umuntu wibera mu bukode ariko imbere y'Imana agasa nk'umukire kubera ko yanyuzwe, ariko bizanwa n'iki? Bizanwa n'agakiza. Agakiza rero niyo difference irimo. Nubatse inzu ariko ndashaka etage, nyuma gatoya nakufe ivoitire ndashaka na jeep, ariko no n'indege uzumva n'abakubwira ngo n'indege nzayigura, na nyuma y'indege sinzi ibindi bintu biba inyuma y'indege nabyo azagira gute, ndagira ngo nicyo gashura azagishaka nacyo kiguri. Niki no kuvuga ikintu kuvuga ko byo ntabwo umuntu anyurwa, ariko kugakizaho umuntu aranyurwa. Niyo mpamvu wumva ko abarokore benshi ukunda kuvuga ngo rimwe yaburaye yaririmbye, ariko kumva ari mu yindi si kandi ntako yimereye, ariko ukabona atandukanye n'abandi bantu kubera ko ni umunezero. Bisa bikirero niyo mpamvu ijambo ry'Imana ni umuti ukomeye, ariyo nari nahereye, ni umuti ukomeye. Abantu benshi bakunda gukina ijambo ry'Imana, nta nubwo bakunda no kurihereza umwanya, ubona ko twibera mu bindi bintu inshuro nyinshi. Ariko umuntu ushaka kujya mu ijuru, uyu ni wo muti, ni ijambo ry'Imana kugira ngo agende akora, kuko niryo Yesu yavuze, niryo yavuze, kandi nani maze no kubivuga, niryo dukomeza guhangana n'ibihe. Ku bantu basomye agatabo k'umugenzi barabizi, abantu bakazi neza mu Kristo nicyo kintu yakoresheje, ni inkota y'umwuka. Urugendo rwo rwose ntabwo yigeze ayireka, nicyo kintu yakoreshaga ni ijambo ry'Imana. Iyo rero umuntu azi rero ko riba heza no kuri Sinayi rirahari, ngiri n'ubundi ushobora kumenya uko witamika, ariko ibyo no kuba warakuze. Bijyana n'iki rero? Bijyana ko umuntu ashobora kumara imyaka 20 mu rusengero ariko atarakura, n'umuntu akamara imyaka 5 mu rusengero ariko azi kwitamika, undi akamara 30 ataramenya kwitamika, kuko agikambakamba mu mwuka, adashobora kumenya ahagarara, adashobora kumenya ngibyo barya, adashobora kumenya kwisobanurira ibintu no kurobanura kubera ko aracyari umwana. Rimwe na rimwe ukaba umwana ashobora kujya muri prize agafata imisumari akajyana muri prize kubera ko aracyari umwana ashobora gufata icyuma agakwita televiziyo, nyine n'umwana akora ibintu. Ubona ko n'abantu mu nsengero bakora ibintu kubera ko ubona bagikabakaba, bakimeze nk'abana nyine. Ni urugendo rero mu mwuka, ni urugendo. N'ubona umugabo w'imyaka 50 cyangwa 40-45 akora ibintu ukabona kandi aba mu rusengero. Kibaza uyu muntu umaze imyaka 20 mu rusengero, aracyavuga ibi bintu, aracyarebera kuri ba runaka, arakigana abantu. Niki ni urugendo, bisaba kuba waravutse ukarerwa n'ababyeyi bakakugaburira bakakwitaho, hanyuma ugakura. Iyo ukuze ubu umugabo nyine ushobora guhangana n'ibibazo kubera ko hari uburyo wabyutse mu gakiza. Mwari dufasha aho ngaho, umuntu kubera icyo ashobora kumara imyaka 5-10 ariko mu buryo bw'umwuka agikambakamba atarakura, noneho ugasanga nta mpinduka kuri bigaragara. Hari ushobora guhita yibaza, reka nse n'umubariza iki kibazo, umuntu ugikambakamba udakura mu buryo bw'umwuka cyangwa se utaramenya kurobanura kubera ko adakura, nuko we adashobora kumenya ko adakura, cyangwa byanze bikunze biba bigomba kumenywa n'undi wo hanze yewe ntabwo bishoboka ko yabimenya, ko ashobora kuvumbura ati nyamara imyaka maze ntabwo nkura. Niwe yabasha kubimenya, cyangwa n'ubundi n'abandi bo hanze bashobora kubimumenyera bakamubwira bati nawe uracyakora ibi kandi umaze imyaka iyi n'iyi. Harimo ibintu bibiri. Umwana ugwingira ubwo ashobora kutabimenya, ariko bamureba bakabona ntaho ava, n'ababyeyi be bakamenya ko ku mwana wacu kutubona nta mpinduka. N'abari hanze bandi bamureba bakabona nta mpinduka. Ariko nawe ubwe rimwe na rimwe akajya abona ko kumana ndi igikuri niki cyambayeho, ubwe nawe ubwo ashobora kubimenya. Ariko paraporo nuko Dominique ameze, ko twakuriye rimwe, ko twavukiye rimwe, turi muri classe imwe mu wa 4 par exemple primaire, ariko kuri kiba byiruka, ariko jewe singize gute simbyiruke. Kuki twabatirijwe rimwe n'uyu muntu, ariko kubera iki mbona hari binanesha kandi twarabatirijwe rimwe, twagire mu mazi rimwe,
yewe tugiye no kwasirwa mu mwuka wera tubatirizwa rimwe kubera iki ariko ubona ko byibura we mu gakiza hari ibintu amaze gusuzugura byinaha kubera iki ngewe ni twabatirijwe rimwe ariko ntitwariye kimwe. None niba ashobora kumenya ko kandi twajyanaga mu materaniro twarajyanaga mu materaniro twajyanye mu cyumba cy'amasengesho ariko uburyo bwo kwakira buratandukana. kucya basha kubimenya gutyo ko atari gukura impinduka ntizibe ni imbaraga abura naho ari abura bamufasha ni ubushake buke kubera iki? Reka mbwira abantu batwumva ibintu byo gukizwa ni ubushake bw'umuntu. Munyumve neza, Yesu yaduhitishijemo ibintu bibiri, yaduhitishijemo ubugingo n'urupfu. Ushatse wahitamo urupfu, ushatse wahitamo ubugingo. Ibintu by'agakiza si ku mbaraga, ibintu by'agakiza abantu banyumve, ibintu by'agakiza ni amahitamo y'umuntu. Ibintu byo gutera imbere mu mwuka ni amahitamo y'umuntu rwose. Abantu banyumve, nushaka kuguma ukuri uzaguma ukuri, ariko nushaka gutera imbere mu mwuka uzatera imbere rwose. Ntabwo ibintu by'agakiza ni amahitamo y'umuntu. Ushobora no kutagira ababyeyi bakurera, ubagize mu mwuka ni amahirwe masa, ubagize beza nk'uko Timoteyo yagize Paul, nk'uko Eliya yagize Elisa, nk'uko Mose yagize Yesuwa. Ugize umugisha wababona, ariko utanabagize hari umwungeri mukuru w'icyitegererezo twese tureberaho, ni Kristo. Abantu muri iyi minsi barimo barahindagurika, ariko Kristo ntahinduka. Niwe muntu mujyanama wawe mukuru, niwe muntu ushobora kureberaho ukavuga ngo nubwo Jean Paul ndimo ndabona atarimo kumfasha, ariko nubwo mbona arimo kwibuzabuza, yabuze umwanya, ibintu byamufashe, ibintu byamugose, atanyitayeho. Yesu ahora kwitayeho. Mu bantu batabura amasaha 24 kuri 24 ni Yesu. Ariko pasiteri 28 ashobora kuyakugabanya. Dominique 3, mon frère 3, Jean Paul akamuha 3, ariko Yesu azi kutwitaho 24 kuri 28. Ntiwamusonzana wabishatse. Iyo mugiye kure inzara zakwica, ariko iyo umwegereye azaguhaza. Nicyo wa munezero w'agakiza rero uradufasha ute noneho mu gihe tugeze mu bihe bigoye mu gukomeza gusigasira no kugumana ubukristo. Wa munezero w'agakiza twavuze ugira ruhare ki ujwa yiherore muri kwa gukomeza gukomera mu gihe cy'intambara kandi uri umukristo? Uwo munezero w'agakiza twawise urukundo rw'Imana ruba muri twebwe, ariko turwakira mu gihe twamaze kwakira Yesu. Nibwo ruza. Hanyuma mu ntambara nyinshi ushobora gucamo zose. Ikintu cya mbere, umuntu wacishijwe yitaho cya mbere, yumva nta kintu kimurutira Kristo. Icyo nicyo kintu cya mbere abantu bagombye kwitaho mu ntambara z'agakiza. Mu byo uzabona byose, nushaka bagwa amajipe 10 hariya, nibashaka bagwereza inzu 10 hariya, kugira ngo uzashobore ubuzima bw'agakiza, banza wumve ko Kristo aruta ibintu byose. Banza wumve ko ugundiriye Yesu ari we butunzi bwa mbere ufite. Niwe butunzi, kuko niwe uzakugeza ku byo ushaka byose. Ubanza ubyumve, uba ufite diplome, uba ufite famille ikomeye, uba ufite inshuti n'abavandimwe. Banza wumve ko ibyo byose nubwo bifite Yesu abaruta. Wumve kuri inshuti ya Yesu. Ahantu hose uzagera, hose uzakandagira, niyo yaba ari inkota igeze hano. Cyo ni igihe cya nyuma cya 7 nagombaga kubabwira, ni inkota yabiri hano. Wayigushizeho abantu bamubwira ngo umugabo turi kumwe witwa Kristo arampagije. Kandi ahantu ugiye kunjyana, wenda ushobora wowe ugiye kunyica utahazi, hako yagiye kuntegurira. Ikintu cya mbere rero, abantu bagombye kubanza gutekereza. Ntabwo nekereza ko abantu bose babyumva gutyo. Munyihanganire, ntabwo abantu bose nekereza ko babyumva gutyo. Kubanza kumva ko Kristo aruta ibintu byose. Ngewe mfata icyemezo cyo gukizwa, hari ibintu narekuye. Wigomwa.
kubirekura. Hari icyo bita umunezero w'isi n'umunezero w'agakiza. Icyo bita umunezero w'isi n'umunezero w'agakiza ni ibintu bibiri. Kandi umunezero w'isi ntugire ngo urabishye nawe. Umunezero w'isi ntubishye. Kumenyera n'abagenzi bawe kujya mu kabari bakanywa inzoga, kuvuga ngo uzaguruka mu kabari ujya mu rusengero ugira ngo ibyo bintu ni ibintu bitoya. Uzi akazi kaguhereza ibihumbi 700 ku kwezi cyangwa miliyoni ku kwezi, ariko akazi kari mu kinyoma kaguha miliyoni ku kwezi, ukambwira ngo kubera umunezero w'agakiza ngo ako kazi urakareka, abana bazige bateze. Ariko iyo wahishuriwe ko Yesu aruta 700 no hanyuma y'ubwo bushomeri ugiye kujyamo, Yesu azagutambutsa. Banza umenye ko Yesu aruta ibintu byose. Yesu azumugisha. Kagakiza rero urakagize. Yego. Uyu munsi turi mu bihe bigoye byatewe n'icyorezo cya COVID-19 cyafashe inguni zose z'isi, kirazinyeganyeza mu buryo bushoboka, ndetse nubwo cyanyeganyeje inguni zose z'isi n'itorero ntiryasigaye. Ibihugu bimwe na bimwe ndetse n'igihugu cyacu byakoze ku nsengero ku buryo guterana ntibikunda. Wa mu Kristo wakiriye agakiza uyu munsi ashobora kumera nk'ukamutse kubera ko atagiterana nayo, nimwe mu ntambara ashobora guhura nazo nyuma yo gukizwa. Yashobora ate gukomeza kuba umwizerwa imbere y'Imana bigakunda mu gakiza? Yego. Bimwe nagiye mbigarukaho, ariko igihe n'igihe kigoye kibi. Ni igihe gishobora kuba kigiye gufata hafi amezi, uba twatangiye mu kwa gatatu twebwe mu Rwanda, twebwe urumva kigiye gufata hafi 6 cyangwa gutyo, ntituzi n'igihe wenda bizahagarara. Yego. Ariko umaze amezi 6 urya nk'uko utarya nk'uko wari umenyereye kurya, hari impinduka zigomba kukubaho no mu buzima busanzwe. Nari mvuze iyo utarya hari ibintu bihinduka mu buzima, no mu mubiri bisanzwe hari ibintu bihinduka. Iyo utarya hari ibintu bihinduka no muri ubu buzima rero turimo uyu munsi, nk'uko wari ubimbwiye muri iki gihe cya COVID. Hari impinduka zagiye ziba ku bantu kubera ko bari bamenyereye guterana. Niba abana nakubwiraga baba Kristo cyangwa nibashaka bibe n'abakuze, ariko bari bamenyereye kurya ijambo ry'Imana buri cyumweru, bari bamenyereye kujya mu masengesho bagasabana n'abandi. Dominique yari afite icyanditswe akakidufashisha, mwene Data niba yari afite indirimbo akayidufashisha, abantu bakazamurana mu byiringiro byatakaye bikagaruka, kwizera kwatakaye kukagaruka. N'ibyo ikintu gikomeye kugira ngo ukomeze kuresista kuba umukristo, uhindura uburyo nawe. Iyo uburyo bumwe bwahindutse, umuntu w'Imana nawe ahindura ubundi buryo kwibeshaho. Nanone Imana niyo naturetse, nubwo mu rusengero tutateranye, ariko ayo macano yarakoze. N'ubu buryo turimo turavuga, n'ubundi turimo turaterana, ariko n'ubu ngubu turimo turavuga ijambo ry'Imana, kandi n'ubu ngubu abanyumva burimo murarya, cyangwa se n'ubu ngubu abanyumva turimo turasangira hamwe twese. Na comment uri buze kuza kuduha, ushobora no kuza kutwunganira, nta nicyo bitwaye. Ariko nuza kuza gusoma comment yawe akuva ko ari cyo kintu nawe wagize gute. Sone uburyo bwo gufatanya ntabwo wenda uburyo twabukoreshaga, ariko Imana yaturemeye ubundi buryo. Ntabwo rero uyu munsi ikintu uri bukore wowe, ikintu uri bukore nta kindi, uburyo wateranaga bwarahindutse, uri bushakishe nawe ubundi buryo uri buterana. Nyuma y'iyi nyigisho na nyuma y'uko gusangira ijambo gutyo, fata Bibiliya wongere usome, fata amasengesho wiyiriza ubusa usenge. Ntushobora kuzatambuka muri bintu, ntushobora kuzaga nidusubira mu nsengero, ntushobora kuzagaruka uko wari uri nutabika ijambo ry'Imana. Hari ibyo wari ufite, ugomba gushaka n'irindi. None se ntubizi ko umuntu arya kuwa kabiri nk'uyu munsi, ejo kwa gatatu ntazakenera kurya cyane? Oya, kabiri akavuga ngo nariye kwa kabiri, si ngombwa kurya kwa gatatu. Naririye rimwe. Ntabwo bibaho. No mu mwuka rero ntabwo twaririye rimwe, kuko ibyo twariye kugeza mu kwa gatatu byakoze kugeza mu kwa gatatu, ntabwo bizakora mu kwa 8. Hari imbaraga za 2019 Imana yaduhaye zakoze 2019. 2020 murabona ko 2020 wabaye umwaka utoroshye. Ukeneye izindi imbaraga zo mu mwuka kugira ngo dutsindagana. 2020
ntabwo Imana izaduhereza imbaraga za 2020 ngo tuzazikoreshe 2020. No, 2020 igomba gushaka izaho nazo zizagutunga muri 2020 zijyanye n'ibihe byaho, zijyanye n'ibihe byaho. Nose twari tuzi ko 2020 tutazaterana, mwaratunguwe, twaratunguwe, twari tubizi. Abantu benshi bari bazi ko umwaka w'ibisubizo, abarongora tukarongora muri 2020, umwaka w'amateka, abagura amamodoka, umwaka w'amateka. Ariko twisanze tugeze mu gihe, twisanze twinjiye mu mwaka tutari twiteguye twese. Ariko iyo bihindutse rero mu mwuka, natwe gushaka izindi ngamba zo kubana n'Imana, nta kindi nakibabwiye, ni ukuba hafi ya Yesu, akaguha ibyo kurya byo muri 2020 bijyanye na covid, kugira ngo covid nirangira uzagaruke uri muzima. Ni ukuba hafi ye, nta rindi banga Dominique, ni ukuba hafi ya Yesu. Nuba kure ya Yesu, kandi kuba hafi ya Yesu nushaka kubisobanura. N'ubu turi hafi ya Yesu. Kuri ubu buryo turimo turakoresha, nibwo buryo bwo gufata Bibiliya, ni hafi ya Yesu. Mu rusengero ntiyemewe, kujya mu butayu ntibyemewe, rwose ntibyemewe. Iwawe mu rugo nabwo ntibyemewe, keretse abo muri uwo muryango, ariko iwawe mu rugo ushobora kurema hafi ya Yesu iwawe mu rugo, kugira ngo tuzave muri ibi bihe. Nicyo kintu gikomeye gana kubabwira, no gusamisha muri Imana no gusenga. Kandi gusenga ntuzavuge ko wabuze umwanya wo gusenga, kandi Yesu yaraduhaye umwanya wo gusenga. Buriya kuguma mu rugo yari umwanya mwiza wo kugira gute, nubwo abantu bawufushije ubusa, ariko wari umwanya mwiza. Abacuruzi mwabuze umwanya wo gucuruza ya misi 40 twagumye mu rugo, ntiwacuruje, ariko wari umwanya wo kugira gute, gusenga. Nta biro twagiye, wari umwanya wo kugira gute, kandi ni hafi ya Yesu. Rero niryo banga rikomeye, nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo ibi bintu bitambukemo neza, no kubana na Yesu, akagufata ukuboko mukambukana muri ibyo bihe bya covid. Bishobokera nde, ninde bitashobokera? Kubitambukamo nabivuze, uwo bitashobokera ni umuntu wataye Yesu akajya mu bindi bintu. Buri bukindi ni 108 igitero cya kabiri yaravuze ngo mu ntambara ndasana n'ibyaha, mfite umugabane umwami Yesu, nitubana nzahora nesha. Uriya mukobwa yarageze no ngiye gikomeye, barimo baramutegeka gukora ibintu Kristo atamwemerera. Baramubwira ngo no, amateka ye baramubwiraga ngo kege turashaka amafaranga, kandi umwami yakurambagije. Umwami afite abagore babiri, uraba umugore wa gatatu. Arababwira ngo no, mu bintu bavuganye na Yesu singomba kuba umugore wa gatatu ngewe. Baramubwira ngo none se wa mwana we, ko twakubyaye watwemereye ukaba umugore wa gatatu, ko ushatse ahantu hakomeye, ko nake twabyungukiramo, kubona twari twaranazahaye, ariko ababyeyi bawe twarazahaye, twakubyaye mu buryo bugoye, natwe twaba tuzahutse kuko ushatse ibwami. Arababwira ngo ibyo birabareba, ibyo kubona amafaranga y'ibwami ngewe ntibindeba, ngewe icyo ndeba ni Kristo wanjye. Arababwira ngo mfite umugabane umwami Yesu, nitubana nzahora nesha. N'ibindi yagiye avuga muri ya ndirimbo murabizi. Ariko kubana na Yesu ni ibanga rikomeye. Utabanye na Yesu rero ntabwo ushobora kuzambuka iki gihe. Ariko nubana nawe uzabishobora, ariko nutabana nawe ntabwo uzabishobora. Hari ibintu abantu bareba n'ibyo abantu batareba. Hari kwangirika imbere no kwangirika inyuma. Ibi bihe rero birimo birangiza abantu imbere. Kandi icyo yarambajije kugira ngo mucyumve neza, ntabwo yarambajije guhomba inyuma, yarambajije guhomba imbere. Guhomba imbere rero, umuntu ugaburira imbere ni Yesu. Ni wibanira n'abantu gusa uzunguka inyuma, ariko uhomba imbere. Ariko kandi Yesu arashaka ko imbere hawe ibi bihe bitazahica, ahubwo uzabisohokemo n'imbere ari hazima. Ariko ibanga ukurikije ko warumbajije, uzabishobora nubana na Yesu. Niwe mugaba, ni ukumfata ukuboko tukajyana. Muri icyo gihe iyo amaze kugera muri ibyo bihe, dufate wa munono yabigezemo, ariko kandi nawe arabizi ko yacitse intege kubera ko yabigezemo. Abigenza ate kugira ngo asohokemo neza, ijuru rikimwemera, reka mbyite ngo atanduranije, atanukaho umwotsi w'ibyaha, ahubwo akavamo neza? Abigenza ate iyo yamaze kugeramo? Wenda yumvise iri jambo yari yagezemo, yabigenza ate kugira ngo yiyaruremo ariko neza? Ari ikintu gikomeye. Ashobora kuba yarabigezemo deja arakomeretse, ni urugero. Ashobora kuba birimo atarakomereka, ariko afite amatake menshi
y'amajwi cyangwa se amataki y'abadayimoni. Arakubwira ngo abivemo atarakomereka, biramusaba gukomeza gukora icyo cyamufashije kugira ngo adakomereka. Icyo cyamufashije nta kindi ndabizi, ni ukuguma hafi ya Yesu no gusoma ijambo ry'Imana n'ibyo yakoze. Rero iyo bikomeje ubuzima bwo kuba umukristo, narimo kubutekereza muri iyi minsi, ubuzima bwo kuba umukristo ni icyemezo kitavaho, ni ukwiyemeza bidatezuka, kuko iyo ucomotse gato Satani abonye uburyo bwo kugukubita agahita akwasa mbere yuko usubiramo avuga ati kamufatiranya atara. Bisaba guhora uri connecte mu bihe byiza, mu busabane n'Imana, kuko ibyo nibyo bigufasha gukomeza kutanukaho n'umwotsi cyangwa se kudahumuraho umwotsi, ibyo wari uvuze. Ariko iyo ucomotse ukavamo ugasanga utakaje ibyiringiro, agufata n'uko navuga ngo umuntu ashobora gukomereka mu buryo butandukanye. Satani atavuga ngo mwamubonye arasa n'umuntu ucomotsemo gatoya, tumukubitire hariya hantu ari wenyine. Biroroshe Satani, biroroshe kugukomeretsa no kugushiraho kashe uri wenyine, ariko biramukomereye kukwegera uri kumwe na Kristo. Ni nko kubona isene niri mu icupa, ngo inkoko igende yifate senene, sinzire uyizi, abantu bamurikiye senene bashobora kuba bayizi, cyangwa kandi gasimba kose kagashira mu icupa, akantu kose inkoko ishobora kurya kagashira mu icupa, hanyuma inkoko ikaza kugira ngo igafate kari mu icupa, ntabwo byakunda. Hano turavuga icupa ribonerana ku buryo ribonerana, icupa ribonerana, inkoko ikarebera mu icupa ikagira amerwe izinga ibonye inyama, ariko yazi ikajya ikubita umunwa ku icupa ntikagereho kubera ko kari mu icupa. Abantu ingaruka za covid n'ibihe bya covid bitazatembana ni abantu bahishe muri Yesu, bahishe mu bihe byiza bya Yesu. Icyo ukoze ngo niba utaragirwaho ibyo mwene datambajije, niba umuntu ataragira ikibazo, nta kindi icyatumye Satani akubura nicyo uri bugumemo, kuko muri Yesu ni muri kava. Icyo cyatumye akubura niho uri bugume, hanyuma bizarinda birangira atakubonye. Urwo rugero mbahaye, ariko icupa urifashe ukagera gutya yesene nikagwa hasi, boko yahita imera nk'iyigemuye. Yego, tifataga ako kanya. Bivuga iki rero? Ibanga ririmo hano. Turi mu Rwanda, turi mu bihe, ariko tube haruta handi muri Yesu. Turi mu bihugu hirya no hino, ariko tuba ahantu haruta, kuko ahantu hose turi imvura irahagera cyane, n'ibiza byahagera, ariko muri Yesu nta biza bihagera. Niho hantu hakomeye. Imiyaga muri Amerika no muri Canada na hehe no muri Afrika, imiyaga irahagera, ariko muri Yesu harakomeye. Biragoye ko umuntu atembanywa ari muri Yesu. Niba wakomeretse haracyari ibyiringiro, yagiye mu bihe bikomeye akirwanirira, akagira ibibazo ahura nabyo, umwotsi ukamunukaho, haracyariho ibyiringiro. Babwire Yesu akakubabarira, tukagusengera, turanagusengera, ubwira Yesu mbabarira, ibi bihe byarankomerekeje, byanjyanye kure yawe, byatumye nkora byashinganywe, byatumye nkora ibibusanye n'ijambo ryawe. Yesu nyomora, Yesu mbabarira, yongera kwakira mu rukundo rwe. Hari indi banga, ntugende ntiwicire urubanza nako ujye kure, oya, haracyari ibyiringiro. Uhituza ubwire ngo Yesu, hamwe n'ijambo ryawe natsinzwe, mbabarira rwose, humura. Satani akubwira ngo rega byararangiye, oya ntibirarangira, oya ntibirarangira. Yesu agufitiye imbabazi kuko aragukunda urukundo rwinshi. Hanyuma uwo bitarabaho, courage, komeza, ubuhungiro bwacu ni Yesu. Turagenda tugana ku musozo. Ibya Yesu iyo tubivuze bwakwira bugacya, Paulo niwe uvuga ngo dufataho agace, tunosaho agace. Mwari mbere ko dusoza ibi bihe bigoye, nituvuga ibya covid nuko ari byo twifashije, ariko twagiye tuvuga n'ibindi bitandukanye by'ubuzima bwite bw'umuntu.
byagiye bifata ingeri zitandukanye, intama, abungeri ndetse n'abashumba, ingeri zose z'abantu. Uyu munsi niba zarafashe ingeri zose, za ntama ziri mu rwuri, babandi boroheje bakiyoborwa bakirandatwa kugira ngo bagere ku gakiza gashyitse, hari igihe babungeri na babandi babayobora bamaze gucomoka, niba ariko nabyita, nabo baba bararangije gufatwa. Iriya ntama yo hasi biragoye ko noneho yabona ibintu bizima kubera ko umwungeri ararwaye. Yabigenza ate kugira ngo nawe atisanga mu bacomotse mu gihe yareberagaho bitameze neza? Urumva ndahita kubera ko turimo turagana ku musozo, ndahita mpagaruka hariya, ariko reka mbabwire kugira ngo wenda mpite nsa nk'ukora soza kugira ngo mwumve neza icyo ngiye kuvuga. Ibihe turimo byose biratandukanye, kandi no muri ibi twebwe duca mu bihe twese bitandukanye. Icyo Dominique aciyemo n'icyo nciyemo n'icyo mwene data nawe udukurikiye wagiye uca mu bihe bigize gute bitandukanye. Hari ibihe umuntu ashobora guca mu bihe by'ibyago, umuntu agahura n'ibyago n'amakuba twari twavuze, ariko humuri bibaho. Umuntu ashobora guca mu bihe byo kurengamo. Twebwe nabwo uyu munsi keretse ibihugu bimwe na bimwe cyangwa aho uri nawe mushobora kuba muhura nabyo, ariko ibihugu byacu kurenga ngo kubera Kristo ntidukunze kubibona twebwe hano muri uru Rwanda. Ariko hari ibihe by'akaga bisa n'ibyo turimo uyu munsi. Hari ibihe by'inzara twari tubikomejeho gatoya, hari ibihe byo kwambara ubusa nari nabivuze. Ibyo bihe hari n'ubuhenebere, hari n'ubuhenebere yego bw'ibihe rwose bigoye ku buryo kubona ijambo ry'Imana ryiza ari ingumi. Hamwe n'ibyo bihe byose ngaruka ku kibazo cya mwene data, niyo mpamvu twakomeje kugaruka kuri Yesu. Byabereye byiza, ibiganiro turimo Yesu yumvikanye cyane, birananejeje cyane ko Yesu twamugarutseho cyane, agomba kumvikana kuko niwe cyitegererezo cyane, ni nawe mwami wacu, kandi turiho kubera we. Ndagira kuko ni icano cyangwa se TV iriho kubera Kristo cyane yamwamamaza. Reka mbabwire abantu benshi ibintu bakunda kwiteranya. Abantu batoya, intama ntoya yaravuze, mbabwire niba ufite imyaka mike ukijijwe cyangwa uyoborwa ukabona nta n'inshingano ufite mu rusengero, ndagira ngo mbabwire ijambo rikomeye. Simbabuje kwizera abantu, simbabuje kugira abantu icyizere, ariko reka mbabwire ko abantu bahinduka. Abantu barahinduka. Umuntu waruzi saa 4 saa 9 ukaba wamubona ukundi, kibaza niba yarariwe. Reka mbabwire dukora ibintu Yesu yatubwiye. Umwanditsi w'Abayobora 12 yaravuze ngo mutumire Yesu wenyine, niwe banze ryo kwizera no gusa. Intama rero cyangwa se umuntu ukijijwe vuba cyangwa umazemo n'iminsi, kureberera ku bantu no gutegereza ko abantu bazaza bakagufasha bakagukuraho wari uri uzi ngo nibo bazakugirira umumaro mu buryo bwo mu mwuka cyangwa se mu buryo bundi. Reka ngubwire uhanga amaso Kristo. Uyu munsi nk'uko mwene data bivuze, nta muntu n'umwe izi ngaruka zitageraho, uretse n'ibi bihe n'ibindi bihe kurikije uko n'ingero ziri muri Bibiliya. Nabwira abantu bakijijwe vuba, abantu muri hasi muyoborwe, umuntu afite inshingano wenda nyinshi mu rusengero cyangwa se mufite nkeya, ndabasaba ikintu cyo gukora cya mbere, ndagusaba kubanza kumvira ijambo ko Yesu adahinduka, ari ugomba kwigana wenyine, niwe cyitegererezo cy'abizera. Abizera bareba, abungeri yego biradusaba ko batwigisha, baturera, badushumye, tugomba kubareba, kuko ntabwo tuzavuga ngo mpujye mwumva ibyo mvuga ariko ibyo nkorane, ugomba kumureba. Ariko itugaruka ngo nubwo umubonye mu ikosa, nubwo umubonye nawe mu buhenebere, wibuke ko atari Yesu uriya muntu, ari umuntu. Yego sintanze uburenganzira ngo abantu begende bifate nabi ngo bahindagurike babe babi, sibwo burenganzira ntanze, ariko ndagira ngo mubwire wowe utumbire Yesu
wige imico ya Yesu, wige imvugo ya Yesu, wige gusa na Yesu, kandi wige kumwigiraho no kwemera kugaburirwa nawe, kuko uyu munsi niwe urimo kutugaburira cyane cyane, niwe urimo kutugaburira biciye mu buryo bwinshi bwe yaciye, kugira ngo abantu b'Imana batazicwa n'inzara yo mu mwuka. Muri ibi bihe bya bingibi n'ibindi by'ubuzima busanzwe navuze biba bigoye mu Kristo gukomeza gushikama, hari ubwo aba yari yizeye abayobozi, abashumba n'abandi bagira icyitegererezo, ariko nabo kubera ko bakozweho n'ibyo bihe bibi, yego, ugasanga nawe abaye ingaruka ya bya bihe bibi bya wa muntu yareberagaho, nayo birarangiye, ahubwo agahita agwa kubera ko uwo yareberagaho yaguye, nawe yaguye, cyangwa se akabona yagiye nawe akumva yagenda, kubera ko urumva we yarebaga umuntu yari nk'indorerwamo ye, yari indorerwamo, ariko si byo. Yesu niwe cyitegererezo cyane, ko abantu bo simbabeshye, amateka murayazi, amateka ya Bibiliya murayazi, abantu ni abandi, abantu ni abandi. Ntiwabonye Eliya amaze kwica abantu ba Bayali n'Abashera, yararyamye aravuga ngo noneho nanjye imbaraga za ziri yari afite ziba zihindutse we sinzi niba mwana bisomye, urabyibuka cyane, aravuga ngo nanjye barangica none, we reba umuntu wakanze Ahabu, aramubwira ngo sinjye ahubwo ni wowe n'inzu ya so. Reba umuntu utinyuka akabwira umwami ngo wowe n'inzu ya so, ariko yakumva itangazo ry'umugore yitwa Yezebeli amubwiye ngo ndakwica, agahabuka, kandi yahangaye kureba mu maso y'umwami kugeza ubwo amanuye umuriro. Ariko reba ubushobozi bwo kumanura umuriro no kumva ijwi ry'umugore ko azagera gute, azakwica. Bivuga iki? Eliya si Imana, Eliya ni umuntu. Nturebere ku bantu, subiremo. Nk'abantu baneze amatwi mwe, singuhaye uburenganzira bwo kuba umunyantege nkeya ngo wifate uko ushaka ngo uri umuntu, si cyo mvuze. Ndavuze ngo hari abantu bakunda kureba ku bantu cyane, kandi ibi bihe twabihuye nabyo. Na runaka niko byagenze, nawe byamubaho, yagiye yaguye. Uwo wiringiye ntajya agwa, n'uwo wizeye ntajya agwa. Komera. Rega runaka yagiye nubwira ngo itorero ryose ryagiye, itorero riracyahari, itorero riracyakora, riracyahari. Eskweri yaguye akagira ngo bose yaguye, bose baguye, Imana ikamubwira ngo mfite 7,000 tarapfukamira Bayali. Niba runaka yagize ikibazo, ariko hari abandi batagize ikibazo. Hari abandi bagitumbiriye Kristo batagize ikibazo. Yega yishize mu myanya aravuga ngo abantu bose ngo ngiye bagize ishaka ryinshi. Imana aramubwira ngo wari wakoze, kandi vraiment wakoze Eliya, sava wakoze, ariko mfite ibindi 7,000 vraiment bitigeze bifukamira Bayali. No, abavuga butumwa beza baracyahari, abahanuzi beza baracyahari, abungeri beza ushobora kureba bakagufasha, abaririmbyi beza baracyahari bashobora kugufasha ubuzima bugakomeza. Hari abapapa, hari abamama, Yesu afite abakobwa batarapfukamira Bayali, afite abasore batarapfukamira Bayali. Rwose komeza urugendo, itorero riracyahari. Yesu abahungisha. Reka tuhite tunafatira aho ngaho, dufashe umuntu udukurikiye uri mu bihugu bitandukanye, mu Rwanda cyangwa se no muri diaspora, umva ururimi rw'Ikinyarwanda. Dusuza abarundi nabo baradukurikira cyane kuko basha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda, akaba atsinzwe. Kuva aho twatangiriye tumaze igihe kitari gitoya tuvuga Kristo, tuvuga kumufata no kumukomeza ko ari ryo banga ryo kubasha gutsinda mu bihe bigoye. Aratsinzwe, yisanze hari ukuntu atarameze gukwiriye, abigenza ate? Ijambo ry'Imana rirabigaragaza. Bibiliya iravuga ngo Yesaya 66:2 iravuga ngo uwo nitaho ni umukene ufite umutima umenetse, agahinisha umushitsi n'ijambo ryanjye. Biroroshye, kandi vure ijambo ry'Imana riri clair, ntago tujya kure. Yesu akunda umutima umenetse, nta kindi. Umuntu wishira hejuru Yesu ntabwo
akorana nawe, umutima uciye bugufi Yesu arawemera. Uwumva rero yatsinzwe no kumanuka mu mutima, uwumva ijambo ry'Imana rimukozeho akumva ari byo atakoze neza, ahantu uri mu cyumba cyawe, niba ariho turi kumwe uyu munsi unyumvira utwumva turimo turasangira, niba uri muri salo, niba uri mu kazi, ahantu uri ubwira Yesu ngo Yesu mbabarira, hari ibyo ntakoze neza, nta kindi. Hanyuma umubwire ngo umwana imbaraga zo kubikora neza. Natwe turagusengera kugira ngo Imana iguhe imbaraga zo gukomeza urugendo umeze neza, ariko umubwire umutima umenetse, umutima uciye bugufi, uvuga ijambo ngo mbabarira, ngo nabakiranukira kutubabarira, ngo no kutugirira ibambi. Yesu aguha umugisha kubwo kwakira ubutumwa bwiza, uciye bugufi, Yesu arakubabarira. Kuri Sinai TV kirazira ko twasoza kuvuga Imana tudahaye amahirwe umuntu ushobora kuba ibyo bintu by'Imana ntiyarazi ibyo ari byo. Ibintu bya Yesu mwe muri kuvuga ntazi iyo biva niyo bijya, ariko amaze kumva Paul yavuze ngo twarasogongeye, tumenya ko agira neza. Nawe ashobora kuba sogongeye agahita avuga ati ariko ibintu nubwo ntari imbizi ibyo ari byo, ariko ndumva bifite icyanga. Ntiyarazi iby'Imana, ariko arumva ashaka gufata icyemezo, ategereje kumufasha kugira ngo uwo Yesu tuvuga waturyoheye nawe ntatangwe. Ni umwami twese tutari tuzi, ni umwami tutari tuzi, ariko tuza kumumenya, tubera umwami mwiza. Ni umwami watumye tureka mitsingi, njye nanye mitsingi n'akana gatoya, nta Amstel kubera ahantu nakuriye mu gihugu kibamo za Amstel, ariko ni umwami yatumye tuzireka. Nibigoye nanone, nibigoye no gukingura umutima wawe, kamubwira ngo Yesu ndakwemeye. Ahantu waba uri, niba uri mu kazi, niba uri mu cyumba cyawe, niba uri muri salo, uvuge ngo Yesu, uyu Yesu numvise kuri Sinai TV, ubwire ngo Yesu nanjye ndashaka kuza mu buzima bwanjye. Mana Data, turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye ubuntu bukomeye utugiriye kugira ngo tube muri uyu mwanya wo gusangira na bene data bose n'abashiki bacu ijambo ryawe. Mana, dusengeye umuntu ufashe icyemezo tugira ngo yakire ubutumwa bwiza, kugira ngo aya masaha, uyu mwanya aho ari, icyumba arimo, inzu arimo, aho yaba ariho hose, kugira ngo uko aguhamagaye, uko agutakiye akubwira ngo unkize, Mana yacu umukize. Ushaka kukwakira mu buzima bwe Yesu, winjire mu bugingo bwiwe, kugira ngo uyu mwanya ahinduke icyaremwe gishya, umwandike mu gitabo cy'ubugingo, umwandukure mu gitabo cy'urupfu. Turamukumurikiye mu izina rya Yesu, yemeye kwakira ubu buzima bushya, umugirire neza, ahinduke umwana wawe. Hanyuma watemanywe n'ibi bihe akagira intege nkeya, turamusengeye, uri Imana ikiranukira kutubabarira, uri Imana yeza, uri Imana itunganye, ukakubwiye ngo mbabarira, umubabarire Data mu izina rya Yesu. Hanyuma twese muri rusange abari mu rugendo dusabye imbaraga nyinshi, kuko ibi bihe ntabwo byoroshye, ariko dusabye imbaraga nyinshi kugira ngo tudatembanywa nabyo, uduhe guhagarara neza nk'uko ba Yobu bahagaze muri biriya bihe, nk'uko ba Saduraka na ba Meshake bahagaze muri biriya bihe, bakava muri uriya muriro nta mwotsi ubanukaho. Twese turasenze kugira ngo Mwami uduhe guca muri ibi bihe, tubicemo ariko dufite imbaraga zawe, kugira ngo tuzagere hakurya turi amahoro. Urakoze Mwami, ukomeze kudufasha. Itorero ryawe muri rusange turarisengeye, hanyuma dusengeye n'uyu murimo wo kuri Sinai TV, kugira ngo ukomeze kuwagura. Uri Imana ijya yagura umurimo wayo, ushyigikire abakozi bawe kandi ushyigikire buri wese mu izina rya Yesu. Kandi ibihugu byacu bigirire neza muri iyi minsi imeze gutya, utwiteho uturengere. Abahanga barananiwe, hanyuma imiti irananirwa, ariko uri Imana ishobora byose. Ukuboko kwawe kunini kurekure ni gukore imirimo n'ibitangaza mu bihugu byacu byose. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, kandi izina ryawe nirishimwe. Twese duhabwe umugisha n'Uwiteka, tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen.